shizeho iherezo mvuze yuko ari wowe mutima wanjye wakunze kandi nzakwihebera ubuziraherezo. Kebuka umurebe James Joyce nawe akurebe, arambura ikiganza cye cy'ibumoso maze nawe uhamye urwo wamukunze. Nakubwira iki? Zamura icyo kiganza kugira ngo n'abari bwota amasimbi birebere. Iryo tuze rize kuvamwo amashyi menshi n'impundu nyinshi dushimira James. Aze kurambura ibiganza, ababyishimiye uraza kumva bahuza ibiganza bavuza impundu bagushimira, maze umuhobere. Wow, amashyi menshi dushimira James. James, ongera kandi ukebuka urebe Joyce, maze Joyce nawe arambura ibiganza muhoberane. Iyo foto ndayikeneye. Amashyi menshi dushimira abana bacu. Ati warakoze cyane, ndagukunda kandi nzaguhorane ubuziraherezo. Ati nkimara kumenya ko zantera intambwe ntambuka ngana iwanyu, naje nikwije kandi mfite ibimenyetso bitandukanye. Ati reka impano ya mbere naguteguriye n'ururabo rwiza mu mabara meza. Babanze bamumpera urwo rurabo James. Yego James, foto nziza ushyikiriza Joyce. Ati nzagukunda ubuziraherezo, nzagukunda mu mabara yose, umutima wanjye uzahora ukwishimira. Ati Imana izahorane natwe muri urwo rukundo. Marene yakire ururabo rw'ibyishimo. Ati Imana iruta izindi ni ikimenyetso gihamya yuko uyu munsi abahoraga bakwibazaho batekereza byinshi, shizeho iherezo mvuze yuko ari wowe mutima wanjye wakunze kandi nzakwihebera ubuziraherezo. Kebuka umurebe James Joyce nawe akurebe, arambura ikiganza cye cy'ibumoso maze nawe uhamye urwo wamukunze. Nakubwira iki? Zamura icyo kiganza kugira ngo n'abari bwota amasimbi birebere. Iryo tuze rize kuvamwo amashyi menshi n'impundu nyinshi dushimira James. Maze ati impano nk'ikimenyetso cy'uko nzahora ngushimira kandi nzakugenera impano nyinshi zitandukanye. James arinde impano yateguriye umukunzi we. Ati tuzahora ducurangirwa, imirishyo n'ingoma zizahora zakira abaza batugana. Ati impano ni ikimenyetso cy'uko uzahora mu mutima wanjye. Nyemerera uyakire, dufate ifoto. Amajwi yose atuje hanze Joyce na James. Ati kuri uyu munsi Uwiteka ahabwa icyubahiro. Marina twakirira iyo mpano. Joyce arakebuka areba James aramubwira ati akebuka agiye wamugarura. Ati warakoze cyane ko nkunda. Ati kuri uyu munsi nanjye naguteguriye impano yo kugushimira. Reka nsabe murumuna wa Joyce ufite ya mpano nziza yateguriye Rudasumbwa umutima we atambukana iyo mpano. Ufite impano Joyce yateguriye umukunzi we, namfashe ayizane. Ati nzagukunda kandi naguhisemo muri ba Rudasumbwa benshi. Umutima wanjye uhora utuje kandi wishimye kubera ko mfite umukunzi uzahora mbereye maso. Uwo mvuga ni Ndayizeye James. kandi twanabarongoranyije. Ubu rero bareba aha nicyo cyabazinduye.
n'aba bene kongera baje bose kugira ngo babashikire muri ibi birori byanyu. Tukaba tugushimiye rero watubereye umwana mwiza uduhesha ishema mu miryango. Hari abandi bana bataza bagira ibirori nk'ibi bagaca mu zindi nzira imiryango ntitumirane, ariko wowe wagize neza uduhesheje ishema. Rero bari bansabye mu kanya ngo rekuze bakurebe bakuramutse, bamwe ntibakuze. Serugabi reka ngusaba uhaguruke rero. Urakoze cyane. Ngwino unegere hano. Ngwino negere hano. Mukanya waruvuze uti sinzi ukuntu wavuze mu Giswahili ngoro ingari nadunda n'inkuko. Nukudunda dunda. Harimo akantu kari kagahaye gakubita. Tiko kubita rimwe kadasubije mu kabiri. Umve nawe iyo gakubita kaba kariko gakubita yina. Gatuza aruko kanadunda dunda. Ariko harimo karaza jewe nariko ngira ngo kuva cyagenda kwemereye nkakira n'umunani wawe nari nzi ko byose byatuje ndakudunda kugihari. Byabaye nkibigabanuka. Abafiye n'abagarçon muhaguruke dutambuke dutambagira. Muririmbye duherekeze muri zo njyana nziza. Yabyerekanishije inkovu igorogota ku musaraba ngo azukane intsinzi turamwizera umwana tubona gukira abishimirwe. Yabyerekanishije inkovu igorogota ku musaraba azukana intsinzi turamwizera umwana tubona gukira abishimirwe. Yarambwiye ko atazamba abishoboye tubaha amashyi batubyinira. Yarambwiye ko azamba hafi. Yarambwiye ndabyizera umukunzi wanjye ntahemuka abishimirwe. Yarambwiye ko atazampemukira. Yarambwiye ko azamba hafi. Yarambwiye ndabyizera umukunzi wanjye ntahemuka amashyi menshi. Yarambwiye ko atazampemukira. Yarambwiye ko azamba hafi. Yarambwiye ndabyizera umukunzi wanjye ntahemuka ngo abishimirwe. Umbaye ngo amasezerano yose nguko imahani yatanga yakomejwe n'amaraso by'umwami wacu Yesu. Nguye isi abishoboye tubiririmbane bizavaho ngo ijuru rika ngo wizera. Amashyi menshi abageni bacu batambuka mu mbyino nziza. Ngo isi rero isi ni bizabaho ijuru rikavaho wizera. Azabo ayo seze ngo isi rero biza ngo ijuru naryo rikava uwizera
ni umusore ufite ishema ry'ikirenga, yigwije icyubahiro, n'intore igenda imbere y'izindi, agenda yiziguye kandi mu cyubahiro cyinshi, akaba n'intwari izihiga kuri uyu munsi. Niwe mwami w'urugendo, n'intambuko ye irabigaragaza, maze amasibo atandukanye amugaragiye, bagakesha icyubahiro tumukesha kuri uyu munsi. Yigwije icyubahiro n'ubutoni n'ubutore, maze amazina atandukanye akamwita, akamuhesha ikuze hano iwacu. Iyo asesekaye mu gitaramo, impundu n'amashyi biramwakirizwa maze bikamuturwa, indirimbo zikumvikana mu majwi meza y'umuhororo. Umuryango mugari wa Serugabika duhuza amashyi maze twakira iyo mfura ivuka ku zindi. Umukaraza w'umuhanga mbere ku buhanga bw'ibyuma, nawe akazamura za nanga nziza zo guturwa, Rudasumbwa Ndayizeye James. Urakoze cyane, urakoze cyane. Nkundira ucutse iyo nanga nziza. Yahageze wa musore w'ibigango, ibizigira ni nk'iby'intare, izuba ni nk'irya Gicurasi. Arasa neza kandi yigwije icyubahiro, iyo amwenyura turamurikirwa. Yarabahize yicaye mu gitaramo cy'umuryango, aravuga ati ngomba kwihesha icyubahiro ndetse nkaza nambaye n'ishema, maze wa muryango wanyibarutse ukama impundu, ugahuza n'ibiganza, ukanyakira mu gitaramo. Ko mucecetse mwokabyarana. Mu basore harimo umusore, mu bareshya harimo ubasumba. Arasa n'igitaramo cyiza data yaduterekeye, kandi icyubahiro tumugomba kuri uyu munsi no kumwakira n'ishema n'isheja. Yitwa Ndayizeye James n'andi mazina y'iwacu. Ni intwari kandi ni intore, yigwije icyubahiro kuri uyu munsi. Munkundire tumwakirize amashyi n'impundu, maze ngira icyo mwisabira. Ni umutaramyi agendana n'abataramyi, bagatarama maze bagakesha igitaramo. Ati kuri uyu munsi nserutse nambaye kandi mberewe kugira ngo nubahisha wa muryango wanyibarutse. Atariko munkundire muri uyu mwanya wa musangiza w'imisango, ngira icyo mwisabira. Yitwa Ndayizeye, amatsiko ni menshi, iwacu natwe tumuheruka kera, uyu munsi arasa na bike. Nankundire iyo nshyimbo n'inkoni y'icyubahiro, ayimpera umutoza w'umuco, maze atera intambwe ebyiri agana hondi, ahageze aho ngaho ashinga ibirindiro. Kebuka urebe umuryango mugari wo kwa Serugabika, urambura ibiganza ubabwira ati mwakoze kugendana nanjye kuri uyu munsi, maze wongere ukebuka urebe iwacu kwa Kongera, urambura ibiganza usuhuze izo mfura, ubabwira ati muri umuryango mwiza wo kuvukamo kuri uyu munsi. Nkundira pare akwegere, agusubize ya nkoni y'ubutsinzi n'ubutore, maze nsaba umuryango mugari ukwa Kongera, izi mfura ziturangaje imbere, mwegereje maze mumpeshereze umugisha Ndayizeye n'umutoza w'umuco. Pare arakujya imbere akwereke uko bagenda iyo bagana ibukuru, maze za nanga nziza wa mukaraza nankorere mu ngata duherekeze iyo mfura. Ati murakagwira murakarama, muri umuryango mwiza, muri ababyeyi beza bo kuvukamo kuri uyu munsi. Maze ababyeyi bamubwira ati tukwatuyeho umugisha wa kibyeyi, warakoze guhitamo kuvuka kwa Kongera, uri imfura cyane kandi uri intore, uzagwire kandi uzagwize amashyo. Turagukunda kandi tuzaguhora iruhande, ndetse tuzakubahisha umuryango mugari wacu. Reka nsabe ni wacu kwa Serugabika twegereje maze Ndayizeye adushimire, ababwira ati mwakoze cyane muryango mwiza,
kunyubahisha kuri uyu munsi. Ndabakunda kandi muzahora muri ibyirato byanjye kandi muri umunezero wanjye kuri uyu munsi. Ayo mashyi yumvikane ndetse n'impundu zumvikane urwungiye kugira ngo dushimire wa musore w'intarumikwa maze abakuru bamuhesha umugisha. Ati warakoze kutwubahisha, icyubahiro dufite kuri uyu munsi turakigukesha. Imana iguha umugisha, uzahore uri Ndayizeye James mu muryango w'iwacu kwa Serugabika. Reka nanone pare ati haraho nshaka kukwereka, urambura ibiganza ubasuhuze. Yongere yegereye amasibo ndetse n'abarumuna be urungano bataramanye kandi bagiranye igihango cy'uko bazamuhora iruhande ndetse bakamushyikira kugeza ubwo azaba yesheje umuhigo. Reka mbasabe tugane ibyicaro. Iki gitaramo kibaturwe kandi kibanyure mwamfura mwe. Batatu mu bakugaragiye bagana iburyo, abandi batatu ibumoso, maze iyo mfura mukiri kumwe pare mugihagaze na Ndayizeye. Uwo sitiyu ubahagaze imbere ye kugenda, nari nkeneye ifoto n'uriya musitiyu kuri uyu munsi. Wow, yes, nibyo bigezweho, niyo nyito y'iki gihe. Ifoto nziza kugira ngo dufate uriya musore w'intarumikwa waje ugaragiye Ndayizeye. Bamunyerekere ibyicaro byiza maze kwa Serugabika bakumpera amashyi wa mfura we. Ati nubwo ndi muto ntabwo ndi gito. Pare akurangaje imbere, mutera intambuko nziza. Abahinduriwe amazina abari ku buhanga bw'ibyuma mudufashije mugatunganya ibyo byuma, mudufashe rwose ibyo byuma mubishyire ku murongo. Inyange muhora cyeye nguwa abana twaganaga nkuramukije ntera hejuru nkogeza urihe. nabasezeranyije ko tugiye kwakira urukundo rwa James, amarangamutima y'umutima we, ibyishimo yasengeye. Izo ndirimbo zimuturwe. Uwabana twaganaga nkuramukije ntera hejuru nkogeza nturihe mbenyami bwangendoho kizizaburanga. Bagenda batambuka mu ntambuko nziza mu masibo atandukanye agaragiye umwiza w'iwacu, maze uwo musizi nawe akatubwira amazina ye muri izo njyana nziza. Araje sine ya misa, araje sine ya misa, ngo ababyeyi baramutanze bati genda niko bigenda. Amatsiko ni menshi, imbamutima nazo ziyongera. Amazina yitwa Mukeni Joyce yitabye igitaramo. Ibyishimo by'ababyeyi, umunezero w'umuryango. Baramutanze bati genda niko bigenda, genda wubaka urwawe. Araje umwiza wariboye, dore nguyu araje. Ubusamata by'amatera agahinda n'amanyagwa
abakobwa baduteye agahinda mbehe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe mbehe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe amarangamutima y'ibyishimo warumuna wawe n'abasaza ati nzabakumbura wasigiye nde nzahora nkumbura ibitaramo ya nshuti yawe shenge uko mwanganirizaga dutaramye mbehe babato bawe watetesheje uboho wahazize ibyishimo n'umunezero murusheho amarangamutima akamutanga imbere ngo azarwubake neza arakebuka akareba imiryango iteranye murusheho maze akavuga ati ngo azarwubake mwarakoze ngo ahavuka muvuze impundu ahavuka duhuze impundu maze amashyi yumvikana urwunge zivuze urwunge mumurangamire amashyi n'impundu ziturwe uwo musizi n'umuhanzi w'iwacu maze tumushimire mu njyana nziza miryango dusangiye igitaramo duhuze ibiganza maze dushimire umuririmbyi mu njyana nziza byishimo by'ababyeyi umwiza w'iwacu umutoni mu bose biwacu zuba kandi rumuri rw'ibyishimo mu mitima ya benshi tukwakiriye mu gitaramo ariko mu cyubahiro nkugomba nkundira ibyo biganza byiza bya musaza wawe ubirekoreho gato gira icyo nkwisabira tera intambwe maze ugane bugufi bwaho ndi ndaza kukubwiraho ushinga ibirindiro mu ituze ryinshi umwamikazi iyo atambuka intambuko ziwe nizikoma imitima iratuza maze igatega amatwi ikarangamira uwo mwiza w'iwacu iryo tuze mwumva n'icyubahiro tugugomba ni nacyo tugukesha kuri uyu munsi witwaye neza kandi warabiharaniye ntucogore gutera izo ntambuko nziza ndaza kukubwiraho ushinga ibirindiro ibintu byose bituje amajwi yongorerana mu mbamutima nyinshi uze kunkundira ugiye hagati y'utu tumarayika ngo maze tugushimire tugusigire urwibutso rwiza uzabakumbura uzahora wibuka uko bagutaramiraga maze ubatura imana ubabwira ati mwarakoze imana iguha umugisha uri icyitegererezo cyacu tuzahora tugendera kuri za nama zawe kandi tuzagukumbura ntugiye kure yacu tuzagusura reka nsabe ba nyirasenge bakuru be agwa mu ntege mutere intambwe maze mumwegere mufate ifoto y'urwibutso ngo nta magambo afite yo kubashimira nimumukundira abashimire mu buryo ashoboye muri uyu mwanya ati ifoto izambere urwibutso rwiza nzabakunda muri abajyanama beza muri abatoza beza imana ibaha umugisha abiwacu baramwenyura maze ifoto ikaza kubengerana murakoze cyane protokoli banyerekera ibyicaro byiza barumuna be rwa rungano bataramanaga bagakesha igitaramo za ndirimbo nziza ndetse na bwa buryo mwataramagamo Joyce azabukumbura reka afate ifoto nziza arabashimira arabakunda ati za ndangagaciro mwambonanye muzagera ikirenge mu cyanjye ndabakunda barumuna banjye mugihagaze mu ntega amatwi muricamo amasibo abiri atandukanye batatu mu kuboko kw'iburyo mwegere bari abasore b'inkorokoro mubaganirize maze mujye inama imyanzuro muze kuyingezaho abandi namwe mutambuke mwegere basaza banyu reka nsabe wa musore w'intarumikwa tera intambwe atuye niwe wandinze kurangazwa n'urungano uyambaye hafi abana nanjye
ati kuri uyu munsi n'ibyirato byanjye warakoze cyane my brother, nzagukunda kandi nzakubahisha. Marene nawe tera intambwe maze wegere umwiza uwo watoje kandi wa muco utarico cya cyubahiro umugomba kuri uyu munsi, maze munkundire muri uyu mwanya mu cyubahiro ngomba data musabe yegereje maze atubwira amakuru y'iki gitaramo, asangize Joyce ibyishimo biri hano iwacu. Urakoze cyane umukaraza w'umuhanga, munkundire mu cyubahiro tugomba data. Karibu DJ, urakoze. Bravo. Serugabe urakabyare ukabyara inshuti yanjye kabyare. hari ijambo waronsabye mu kanya mbwira uti Joyce mufite amatsiko yo kumubona, nitumuhamagara ze mumusuhuze munamubone. Yego, niyo ntambwe tugezemo. Ariko mbere yo kumusuhuza nemerera mbazi mubwira amakuru y'iki gitaramo cyane rwose. Yamubwire Joy, ngiye kukubwira amakuru y'iki gitaramo. Ntabwo ukizi mu buryo witwaye neza kandi warabiharaniye, ntucogore gutera izo ntambuko nziza. Ndaza kukubwira aho ushinga ibirindiro, ibintu byose bituje, amajwi yongorerana mu mbamutima nyinshi. Uze kunkundira ujye hagati y'utu tumarayika ngo maze tugushimire, tugusigire urwibutso rwiza. Uzabakumbura, uzahora wibuka uko bagutaramiraga, maze ubatura Imana ubabwira ati mwarakoze cyane. Aya marangamutima n'ibyishimo n'imbamutima, Joyce yarambwiye ati mwituze ryinshi n'umunezero wazabasangiye igitaramo. Niyo mpamvu nasabye ngo inanga bazicutse, maze amajwi y'ibyishimo yongorerane mu mitima y'abasangiye igitaramo. Joyce afata ifoto ashimira utu twana twiza, utwabereye ba nyirasenge, abandi ababereye ba nyina wabo, ati warakoze cyane. Ifoto nziza, maze nze gusaba wa mukaraza w'umuhanga injyana nziza yindi twaganiriye ituje kugira ngo dufate amafoto meza. Joyce ashimire amasiba atandukanye. Murakoze cyane. Protocol bambe bugufi banyakirire utu tumarayika batwereka ibyicaro byiza. Mwarakoze cyane. Ngaho buri wese namuhobere maze mujye mu byicaro. Wow, murabona ko ari byiza, murabona ko abana bishimye. Baramushimira ati anti warakoze, Imana iguhe umugisha, uri icyitegererezo cyacu, tuzahora tugendera kuri za nama zawe kandi tuzagukumbura. Ntugiye kure yacu, tuzagusura. Reka nsabe ba nyirasenge bakurube agwa mu ntege, mutere intambwe maze mumwegere, mufate ifoto y'urwibutso. Ngo nta magambo afite yo kubashimira, nimumukundira abashimire mu buryo ashoboye muri uyu mwanya. Ati ifoto